Okay, man, shukuru cyane. Nima muri kutwumva abo tutari kumwe batubwira hanyuma na kabona gutangira. Okay. Man, ishimwe mbere yuko ntangira kwigisha ibyo Imana yampaye yanshizemo kugira ngo tuze kuganira. Reka mbibwire, amazina yanjye nitwa Gatera Titien. Nanjye ndi umwe mu bagize Covenant Reformed Baptist Church Kigali. Ndumva ku byerekeye njyewe ibyo ngibyo bihagije. Reka nsome ahantu tubuze kuba turi kwiga hanyuma nsenge dutangire. Reka twese tujye muri Matayo. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo ni igice cya gatanu. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya gatanu ndahera ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa 12 nsoma namwe muraba mufite bibiliya zanyu tugendane. Aravuga ngo abonye abantu benshi azamuka umusozi amaze kwicara abigishwa be baramwegera aterura amagambo ati hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa hahirwa abagwa neza kuko aribo bazahabwa isi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana hahirwa abakiranura kuko aribo bazitwa abana b'Imana hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Amen. Datri mu ijuru ama Imana Imana natwe tukaba abantu turi abantu ubuntu umwami tugitaka twavuye mu gitaka nimo tuzanasubira data uri we nabo turi bo data mu by'ukuri ntago bihura binadutera ipfunwe ndetse kuri njye mwami nkumva mpinze umushitsi kubona ahagarira imbere y'ubwoko bwawe mbabwira ibyawe gusa mwami data reka nturize imbere yawe nshishize bugufi imbere yawe kugira ngo wari utuyobora muri aka kanya wigishe buri wese uri ahangaha mwami abo twicaranye aha ndetse mwami n'abandi bajya bateranira hagiye hatandukanye reka mwami ijambo ryawe rizane imbaraga zo kwemeza imitima ya buri wese uri ahangaha reka mwami ntibe ijambo data twese riryohera amatwi y'umuntu cyangwa riryohera inyurabwenge y'undi wari wese uri aha ahubwo reka mwami ricengere mu mitima ya buri muntu wese uri ahangaha mwami uko umuntu wese ugipfiriye mu byaha bye umuntu data wa twese wo mu ijuru ukiri umwanzi wawe ubu ngubu data ubayeho nk'aho ntacyo bimubwiye cyama mwami ukamwereka akaga arimo cyama data wa twese wo mu ijuru ukamwereka ishyano agushije igihe cyari cyo cyose mwami aturinda nawe wemeze imitima mwami y'abantu batarakwizera ku bw'ubuntu bwawe nzi yuko niyo navuga mwami umwuka wanjye ugashira mu bihaha nzi yuko ntacyo byamara ariko ubwawe niwe ubasha kuzura mwami amagufwa yumye ukayihumekeramo umwuka w'ubugingo akongera agahinduka ubugingo buzima ibyo mwami ubikore kugira ngo ubeshe icyubahiro hanyuma mwami n'abantu bose bakwizeye bari ahangaha reka buri wese umwe kwisuzuma koko niba koko ibingibi mwami yabwirijwe aribyo gihagazemo buri wese mwami umwe kwinira yirebe koko niba koko afite amahoro hagati yawe nawe urakoze mwami rero mucoboze nanjye mwami undinde kugira icyo mvuga data nkivugishijwe n'amarangamutima cyangwa ubwenge bwanjye mwami ubindinde mwami iryo shyano urindinde umfashe data mvuge byose nkubwirijwe nawe mu izina ry'umwana wa Kristo nsenze nizeye amen. Okay, tujye kuba twiga kuri aya magambo ntabwo ndibuze gukora exposition kuri buri murongo ariko turaza kuba nibura tugenda tugira ibyo twifashisha muri iyi mirongo kugira ngo tubashe kugira icyo twiga
theme cyangwa mutwe w'isomo nayise Umunezero Nyakuri. Umunezero Nyakuri. Ya, rero tujye kwa twifashisha imirongo nkuko umwami yabishimye. Turebere hamwe icyo Umunezero Nyakuri aricyo, n'icyo Umunezero utari ukuri aricyo. Ndetse nifuza yuko Imana twajya kurangiza urese koko yahawe Umunezero Nyakuri. Urese yahawe amahoro ndetse n'ibyishimo bavandimwe by'ukuri. Rero aya magambo uko twayasomye mu rwandiko muri ubutumwa bwiza nko bwanditswe na Matayo, aya ni amagambo avugwa ariko ntago ari amagambo abwira umuntu uko agiye gukizwa cyangwa ibyo agiye gukora kugira ngo Imana imwemere, ahubwo ubu ni ubuzima bw'umuntu wese wamaze gukizwa, ni ubuzima bw'umuntu wese wamaze guhindurwa umwana w'Imana. Ya rero bavandimwe, iyi ni sermon ikomeye cyane kuko tubona in sermon on the mount cyangwa ni icyigisho Imana yatanze ari ku musozi, ngira ngo nicyo cyigisho cya mbere yatanze Kristo kuva ku gice cya gatanu kugeza ku gice cya karindwi. Ni samo nimwe nta yavuze ngo bucyongera avuge cyari icyigisho kimwe uhereye ku gice cya gatanu kugeza ku gice cya karindwi. Ariko by'umwihariko afite abantu arimo kwaddressing aho afite arimo kubwira, ariko by'umwihariko ino portion twasomye muri Matthew chapter 5 ubwira ku murongo wa mbere kugeza kwa 12, ibi ngibi ni ibintu biranga cyangwa bigaragaza umuntu wese amaze guhindurwa umwana w'Imana. Hari ijambo twakomeje kugenda tubonamo cyane ryitwa ngo wahirwa, mu cyongereza ni blessed. Iri jambo mu kigiriki ni ijambo rivuga makarios, mu kigiriki ni makarios. Iri jambo risobanurwa happy, niko rivuze ubundi happy. Sinzi impamvu aha ngaha batranslateze guhirwa, ariko ni happiness, ni umunezero. Nicyo bishatse, nicyo ni jambo rishatse kuvuga. Ariko iri jambo nyine risobanurwa bitandukanye nuko abantu benshi babyumva. Umuntu ashobora kumva umunezero kumva ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko iri jambo nako abagira icyo ubwabo cyangwa aho iri jambo nyine ryandikiwe translation y'ukuri, iri jambo risobanura nyine umunezero n'ibyishimo bidahungabanywa n'ibihe. Ntabwo ari umunezero uhungabanywa n'uko umuntu amera ako kanya cyangwa ushingiye ku maranga y'umutima, ku maranga mutima y'umuntu. Ni umunezero bavandimwe, uwo mutima umunezero umuntu afite yaba arwaye yaba atarwaye, umunezero umuntu afite yaba akennye yaba adakennye, umunezero umuntu afite yaba ari kuba persecuted asigaje kuka kanyuma gapfa. Uyu ni umunezero bavandimwe udashingiye kuri circumstances, ni umunezero udashingiye kuri emotions cyangwa icyo umwana w'umuntu yarimo ku experiencing muri ako kanya. Rero ino umunezero nshaka ko tuganiraho bavandimwe kuko niwe ufite icyo umaze. Rero mu isezerano rya kera tubona Adamu wa mbere tukabona n'inkuru y'agahinda. Uwo niwe mwami wa mbere Imana yahaye gutegeka isi, ariko imiyoborere yiwe yabaye yo koreka isi yose mu mwijima w'icuraburindi. Uwo yazaniye umuvumo abazayituramo bose. Muri Adamu twese tuvuka dutandukanyijwe n'Imana, nta mahoro ndetse n'umunezero byo mu mutima tuba dufite. Ku bwa gafukire tuba turi abo gukora iki? Kugirirwa umujinya n'Imana. Umuntu wese uri aha ngaha ukuzi yuko wabyaye n'umugore ukavuka nk'uko abantu bose bavuka, ibyo ngibyo ubwabyo bikugira umuntu udafite amahoro. Aya mahoro ngiye kuvuga cyangwa aya mahoro arimo kuvugwa muri Matayo igice cya gatanu guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 12. Rero kubw'ubwo butegetsi bw'ubwo Adamu aho yacumuriye abavandimwe, isi yose yarayoretse, uvutse wese kuri uwo nguwo avuka nta mahoro afite, avuka nta byishimo by'ukuri afite. Uwo ngo yaraguye atuzaniye umuvumo, kutumvira kwiwe n'igicumuro cyiwe cyateye urupfu ndetse no gucirwaho iteka. Ariko bavandimwe, noneho tubona Adamu wa kabiri ariwe Kristo. Uwo ngo wagerageje uburyo bwose ariko ntigira ko icyaha, uwo nta buriganya bwabonetse mu kanwa kiwe. Uwo ngo yaratutswe ntiyasubiza, yarababajwe ariko ntiyabakangisha, ahubwo yiha idacugwa kibera. Uwo ngo n'abadayimoni ubwe barabihamya yuko ari uwera w'Imana. Bavandimwe, reka dusome ino nkuru yarantangaje cyane mu kwisoma muri Luka igice cya kane. Muri Luka igice cya kane reka nsome wenda mbere ku murongo wa 31 haravuga ngo icyo cya kane umurongo wa 31 ngo aramanuka ajya i Kaperinawumu umudugudu w'i Galilaya abigisha ku isabato. Batangazwa no kwigishwa kwe kuko ijambo rye ryari rifite ubushobozi, nuko
mu isinagogi harimo umuntu utewe na dayimoni atakambira Yesu ati ayiwe duhuriye he Yesu w'i Nazareti uje kuturimbura ndakuzi uri uwera w'Imana uyu ni dayimoni ubwe dayimoni we nawe yaranyuze yuko uyu nguyu ari uwera w'Imana yarabizi yuko ari nta cyaha uyu nguyu afite uyu nguyu impano yiwe ntigira ihuriro n'igicumuro cya Adamu wa mbere iherezo ry'impano yiwe ni ugutsindishirizwa ni uguhabwa ubugingo buhoraho ni amahoro ndetse n'umunezero by'ukuri bavandimwe Makasa yaravuze ngo Adamu wa mbere yagejejwe mu sitani bwiza ariko aratsindwa aranga aratsindwa Adamu wa kabiri we ageragezwa mu butayu buteye ubwoba ariko waranesha Adamu wa mbere yabaye igisambo akurwa muri paradizo ariko Adamu wa kabiri yahindukiriye igisambo ku musaraba arakibwira ati uyu munsi turabana muri paradizo muri uyu nimo amasezerano yose y'Imana bavandimwe aboneramo ye muri uyu nimo Imana yinjiye n'abari mu isi ntaba icyo baraho ibicumuro byabo uyu ngwi niwe soko y'amahoro niwe soko y'ibyishimo by'ukuri bavandimwe tujye ko turimo turaganira maze kanya rero cyo gufata kanya noneho tugana nibura tugihere kuri ino text yacu icyo amahoro amahoro nyine atariyo ibyo ngibyo biraza kudufasha nibura tuze kumenya amahoro y'ukuri ayariyo ndashaka ko tureba amahoro nyine atari amahoro y'ukuri ayo bisi benshi bibera ko bayafite ariko mu by'ukuri ari nko kwitera ikinya ari ntayo bafite icya mbere na mbere ni amahoro bibwira yuko aturuka mu bifatika by'uyu mubiri muri material things abinsi benshi bibwira yuko umunezero nyakuri ukomoka mu kuba umuntu yarubatse izina afite ubukire afite umubiri utarwaye afite urushako rwiza n'ibindi byose ariko bavandimwe aya magambo twasomye avuga yuko abahiriwe abafite amahoro n'umunezero nyakuri ari abakene mu mitima yabo ari abashavuye ari abagwa neza ari abafite inzara n'inyota ari abanyembabazi ari abafite imitima iboneye ari abarenganyirizwa gukiranuka bavandimwe bene abo ngabo ni Imana irimo kuvuga yuko ari bafite amahoro y'ukuri nyine iyi ngiyi ni opposite cyangwa ni ikinyuranyo bavandimwe ijana ku ijana cyica bisi benshi bigira yuko umuntu ufite amahoro akoze iki afite abiri twereka yuko umuntu ufite ari amahoro bavandimwe ari umuntu ufite ubukene bwo mu mutima ari umuntu ufite inzara n'inyota ari umuntu urimo kuba persecuted ari umuntu urimo gutukwa uyu nguyu niwe birimo kuvuga ngo uyu nguyu uhiriye uyu nguyu uri blessed uyu nguyu ufite amahoro y'ukuri rero uyu nguyu niwe Kristo uyu ni Kristo wabyihamirije yuko uyu munezero bavandimwe we udakomoka mu bifatika ndashaka ko nibura tujya tureba abantu bamwe na bamwe muri Bibiliya bibiliya igihe nitwereka yuko bagiye babona ibyinshi bya mirenge bavandimwe abo ngabo twari kubona tukavuga ngo uyu muntu mu by'ukuri iyo aza akora amahoro akomoka mu bibi ngibi yakwiye kuba afite aya mbere rero niyo mpamvu nifuje kubifashisha kuko nshobora kuvuga aya magambo kuvuga ati ibyo ngibyo uri kubivugishwa n'ubukene cyangwa ibyo ngibyo urimo kubivugishwa n'uko wowe udakize nyine ntabwo ubizi niyo mpamvu uri kubivuga kuko utarabigeramo ariko niba reka turebe abantu babibayemo bavandimwe bifashisha Salomo kuko uyu Salomo ni umwe mu bagize ibifatika byinshi ndetse bya mirenge ariko mwumve uko yihamiriza reka tujye mu gitabo cy'umubwiriza mubwiriza ice cya mbere ndera ku murongo wa 16 haravuga ngo nibye mu mutima wanjye ndavuga nti dore niyunguye ubwenge bwinshi kurusha abambanjirije Yerusalemu bose ni ukuri umutima wanjye wabonye ubwenge bwinshi no kumenya nakomeje umutima wanjye kumenya ubwenge no kumenya iby'ubusazi n'ubupfapfa menye yuko nabyo ari nko kwirukanka nyuma y'umuyaga kuko ubwenge bwinshi burimo agahinda kenshi kandi uwunguka ubwenge yunguka n'umubabaro dore ufite ubwenge bwinshi cyane dore yagize ubwenge bwinshi cyane ariko reba conclusion cyangwa reba indundu y'ubwo bwenge yagize arimo kuvuga ngo arimo kuvuga yuko ibyo byose nko kwirukanka nyuma y'umuyaga ko ubwo bwenge kuko kugira ubwenge bwinshi ngo ibyo ngibyo bizana agahinda kenshi ndukomeje ku gice cya kabiri mbere ku murongo wa gatatu mvuga ko navuga murongo wa gatatu umubwiriza icyo cya kabiri mbere ku murongo wa gatatu aravuga ngo nishatse mu mutima uko nakwishimisha umubiri wanjye vino ariko ngo umutima wanjye ukomeze
kunyoboza ubwenge ngashaka n'uburyo nakora iby'ubupfapfa kugira ngo menye icyo bumarira abantu wabukorera munsi y'ijuru mu minsi bariho yose nikoreye imirimo ikomeye niyubakiye amazu nitereye inzabibu nihingiye imirima n'imirima y'uburabyo izitiwe nyiteramo ibiti by'amoko yose y'imbuto ziribwa nifukuriye amariba y'amazi kugira ngo nyavomerere imirima yororerwamo ibiti niguriye abagaragu n'abaja babyarira abandi mu rugo rwanjye kandi ngira ubutunzi bwinshi bw'amashyo y'inka n'imikumbi y'intama ndusha abambanjije Yerusalemu bose nirundanize ifeza n'izahabu n'ubutunzi buherereye mu bami bavuye mu ntara zose nishakiye abaririmbyi b'abagabo n'abagore n'ibinezeza abantu n'ibicurangwa by'uburyo bwose nuko ndakomera kandi ndusha abambanjije Yerusalemu bose kunguka nkomeza n'ubwenge bwanjye kandi sinimye amaso yanjye icyo yifuza cyose nta n'umunezero wose nimye umutima wanjye kuko umutima wanjye wishimiraga imirimo yanjye yose ibyo nibyo byari ingorano z'imirimo yanjye yose maze nitegereje imirimo yose y'amaboko yanjye n'imiruho yose niruhije nkora nsanga byose ari ubusa arimo kwirukana inyuma y'umuyaga kandi nta gifite umumaro kiri munsi y'ijuru bavandimwe uyu nguyu ni umuhamya w'ibyo ngibyo yagize imirima yagize amashyo yagize ifeza yahamagaye abantu araririmbirwa b'amoko yose ariko bavandimwe dore indunduro ya byose yari yuko byose ngo ni ubusa ngo byose ngo ni ubusa gusa ngo nta kamaro ngo byose ni ubusa kuko ubugingo bw'umuntu bavandimwe butava mu bwinshi bw'ibintu bye umuririmbyi w'indirimbo y'ijana na 23 mu gushimisha hari igiteravamo ngo najyaga njya ku iriba ry'isi ngo mfite inyota nyinshi cyane ngo naba ngiye gukunywa agakamubwo ngo nuko nkayabura nkiyeba uko niko bavandimwe umuntu wese ushakira amahoro mu bifatika bavandimwe ameze ni nk'umuntu unywera ku iriba ry'isi ngo abagitangira kunywa hanyuma ngo amazi agakamubwo hanyuma ngo akayabura akiheba rero bavandimwe uko niko ibifatika udashobora guhaza ubugingo bwawe ntabwo wabonera guhazwa ntabwo wabonera aya mahoro bavandimwe bishingiye mu bifatika hari umuroman filozofa witwa Seneca uwo ngo yari umututa cyangwa umu instructor wa Nero hari statement yakoze bavandimwe irantangaza yaravuze ngo what is more shameful than to equate rational souls good with what is irrational ni nko kuvuga ngo ni ubupfu bwa mbere kwibwira ko ibifatika by'uyu mubiri bishiraho byanezeza ubugingo kuri iki ubugingo budashira niyo bavandimwe aha nta mahoro umwana w'umuntu yakora iki yahabonera kabone iyo umuntu yatunga ibya mirenge bavandimwe nta kintu na kimwe gishobora guhaza umutima we kuko ibi byose n'ibifatika ntibishiraho ariko ubugingo bw'umuntu bwo n'ubw'iteka ryose rero muvandimwe sigaho ntibishoboka kuko wahaza ubugingo bwawe ukoresheje ibi ngibi bifatika hari indi nkuru nifuza ko dusoma noneho nayo yarantangaje iri mu gitabo cya Daniyeli igice cya 5 Daniyeli igice cya 5 ndahera ku murongo wa mbere ngeze ku wa 6 umwami Belushazari ararika abatware be bakuru 1000 ngo baze mu birori abatunganiriza ibyo kurya n'ibyo kunywa muri ibyo birori umwami nawe anywera vino imbere yabo batware 1000 nuko Belushazari agisogongera kuri vino ategeka ko bamuzanira ibintu byiza hawe ni feza ibyo Senebukadinezari yari yaranyaze mu rusengero rw'i Yerusalemu kugira ngo umwami n'abatware be n'abagore be b'inshoreke ze babinyweshe bamuzanira ibyo bintu by'izahabu byakuwe mu rusengero rw'inzu y'Imana yari i Yerusalemu maze umwami n'abatware be n'abagore be b'inshoreke ze barabinywesha banywa vino bahimbaza ibigirwamana by'izahabu n'iby'ifeza n'iby'imiringa n'iby'ibyuma n'iby'ibiti n'iby'amabuye uwo mwanya haboneka intoki z'umuntu zandika ku rusika
ruhomye rw'inzu y'umwami aherako aherekeye igitereko kitabaza umwami abona ikiganza cyandika umva umurongo wa gatandatu abibonye mu maso yahinduka ukundi gutekereza kwe kumuhagarika umutima ingingo z'amatako ye zicika intege kandi amavi ye arakomangana dore ku murongo wa cyenda mumve naho ukuntu havuga haravuga ngo umwami Belushazari aherako ahagarika umutima cyane mu maso yahinduka ukundi n'abatware be barashoberwa uzi ikintu cye cyanditse kuri icyo gikuta ariko tukirebe hanyuma noneho wenda mbabwiye ikintu nashaka kubabwira ku murongo wa 25 rero ku murongo wa 25 haravuga ngo kandi byanditswe nibyo ibi mene menete kel ufarisin ngo kandi bisobanurwa bitya mene bisobanurwa ngo imana ibaze imyaka umaze ku ngoma iyishyiraho iherezo tekel bisobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara yuko ukoze iki yuko udashyitse ya vino nziza ubwo yahise ihinduka umusharira byo byiza yaryaga byahise bihinduka nka sima byahise bihinduka nk'iwe mu mutima w'abavandimwe ubwo yahamagaye abantu barimo bararya ngo bishimiye vino n'ibindi byose bitandukanye ngo ariko abonye ngo ikiganza cyandika ku rukuta ngo bavandimwe bwira ubwo ngubwo ngahinda umushyitsi ngo amataka arakomangana bwira ubwo ngubwo nyuze urubwoba uko niko bavandimwe bimeze umuntu wese wibwira yuko yashakira umunezero mu bifatika ariko atariyunga n'imana uko umuntu wese ne yatunga ibya mirenge uko byabingana kose ariko ugifite umutima umuciro ubanza uko niko ibyo byose bavandimwe bidashobora gukora iki bidashobora kumuhesha amahoro uko niko umunyabyaha akabona niyo yabatunze ibya mirenge byose nta munezero yakora iki yabiboneramo rero muvandimwe sigaho gushakira umunezero mu bifatika hunga abigisha b'ibinyoma baguhendesha ibyo baguhanurira dore ibi nibyo Yesu yivugiye ngo ni ibihendo by'ubutunzi ibyo nibyo biniga ijambo ry'Imana mu muntu ntabasha gukora iki ntabasha kubyizera igihe babigusezeranije igihe babiguhanuriye nibura hari igihe bavuga ngo nanyuzwe dore uzarinda upfa ukivuga ngo impa ntabwo uzigera ukora iki ntabwo uzigera unyurwa bavandimwe dore uko niko umuntu wese ushakira ibintu mu bifatika ashobora kwibwira ko byamuhesha amahoro rero ushobora kuba waje nanga guterana uzi yuko ribuze kuguha ubuhanuzi ushobora kuba waje no guterana aha ngaho uzi yuko ribuze kumva ibitangaza ariko ibyo ngibyo ntabwo ngiye ndibuze kubikubwira ndakubwira isoko y'umunezero nyakuri ndakubwira igitangaza kiruta ibindi byose muri iyi ndirimbo yo gushimisha ijana aravuga ngo nzarimba igitangaza Yesu umwami yakoze kuko yavuye iwe mu ijuru ngo amfire igorogota ngo nari nzimiye nk'intama maze Yesu arambona nuko ashyira ku bitugu ansubiza mu nzira dore icyo nicyo gitangaza ndibukubwire cyungicho ubwo nibwo buhanuzi gufitiye magingo ya wa muntu we nuko magingo ya ngaya wemeye kuri umunyabyaha ukemere ko ntacyo wakora ngo ubashe kwikiza wizeye magingo ya ngaya wakira ikindi kintu cya kabiri abavandimwe cyako sinzi mara bita abavandimwe abafarisayo cyangwa abandi b'iki gihe bibwiraga yuko Yesu aze kubakorera bibwiraga yuko ari mesiya mesiya wumvaga yuko ari umutegetsi uzaza gukuraho ubutegetsi bubi ibyago inzara akazana amahoro n'ibindi byinshi cyane reka kandi tubone tubirebe muri Yohani 6:6 Yohani 6:6 mere ku murongo inkuru nabwo bivuga yose ndeka mbere ku murongo wa 14 ngo abantu babonye ikimenyetso yakoze baravuga bati ni ukuri uyu niwe muhanuzi wari ukwiriye kuza mu isi Yesu amenye yuko bagiye kuza kumufata ngo bamwimike arabifura asubira ku musozi wenyine ahangaha yari amaze kugabura abantu barenga 5,000 bamaze kurya ngo bamaze guhaga ngo bamaze kubona ikimenyetso bati dore ni ukuri ngo uyu niwe muhanuzi wari ukwiriye kuza ngo Yesu amenye ibyo ngibyo ko bashaka kumufata ngo bakamwimika bakagira ngo bakamugira umwami ngo arabiyifura ngo asubira ku musozi wenyine dore iki ngiki nicyo bari bazi umuntu ujije kubakuraho ubwami bw'abaroma akabakuraho inzara bebazi umuntu uzajya ubaha breakfast buri munsi n'ibindi byose ariko bavandimwe ngo abikoramo abavamo kuko Yesu ikinaga cyo cyamuzanye bavandimwe mwumve we icyo yivugira mwumve icyo yihamiriza mwumve icyo cyamuzanye muri Matayo 10 aravuga ngo dore cyanzanye Matayo 10 aravuga ku murongo wa 34
umwe gutekereza yuko nazanwe no kuzana amahoro mwisi sinaje kuzana amahoro ahubwo naje kuzana inkota kuko naje gutanya umwana na se umukobwa na nyina umukazana na nyirabukwe abanzi b'umuntu bazaho mu rugo rwe dore ikigiye cyamuzanye bavandimwe aya mahoro bamushakagaho se yaje abazaniye bavandimwe ubwo arabyihamiriza ndetse yuko we ubwami bwe atari ubwami bwo mwisi bavandimwe ntabwo ari ubwami bwahangaha ndetse ananiye yuko abari mu bwami bwiwe dore abahiriwe nabo ngabo nyine n'abarenganye dore nabo constituted burya uyu muntu arimo kuvuga yuko abahiriwe ari abo constituted twe tuzi yuko aje kudukiza imihati na slavery cyangwa n'ubucakara twashizweho n'abaroma dore arimo kwivugira ngo dore mwabantu mudengeye kinzanye noneho ntabwo ari amahoro ahubwo dore ngewe umvuga ko ahiriwe mu bwami bwanjye n'uyu muntu urenganywa n'uyu muntu tukaba muhora gukora iki bamuhora gukiranuka tusubira muri Yohana icyo cya 18 Yohana 18 umurongo wa 36 uyu ni Herode wari uyu ni Pilato wari umubajije 18:36 mbere ku murongo wa 35 ngo Pilato aramusubiza ati uragira ngo ndi umuyuda ab'ubwoko bwawe n'abatambyi bakuru nibo bakunzaniye wakoze iki Yesu aramusubiza ati ubwami bwanjye si ubw'isi iyo ubwami bwanjye bwari ubw'isi abagaragu banjye babarwanye ngo nahabwe abayuda ariko none ubwami bwanjye si ubwino ubwami bwanjye ntabwo ari ubwahangaha bavandimwe cyari gitangaje rero dore kuri hano cy'icya 19 mugumaho ngaho ku murongo wa 13 mwumve mero ku murongo wa 12 aho ngo mwe muri kuri ku gice gikurikiye mu murongo wa 12 uherirwa Pilato ashaka uburyo bwo kumurekura ariko Yuda batera hejuru bati nurekura uyu uraba utari inshuti ya Kayisari uko umuntu wese wigize umwami abagomye kuri Kayisari umurongo wa 13 nuko Pilato yumvise ibyo asohora Yesu yicara ku ntebe y'imanza ahantu hitwa amabuye ashashwe ureburayo hitwa Gabata ubwo hari ku munsi wo kwitegura ibya Pasika hari nk'isaha eshatu nuko abwira abayuda ati nguyu umwami wanyu nabo batera hejuru bati mukureho umubambe Pilato arabasubiza ati mbese mbambe umwami wanyu abatambyi bakuru baramusize bati nta mwami dufite uretse Kayisari aba nibo bamufashe mbere ngo turashaka ko tubere umwami amaze gukora iki amaze kubaha imigati amaze kurya ariko dore niba barimo kwivugira ngo nta mwami dufite uretse Kayisari nta mwami ngo ntabwo ari umwami wacu bari kumwihakana nyuma yuko ibyo bamutegetse bamutegereje nk'umwami atoye bahaye iyo niyo reaction bakoze iki batanze rero bavandimwe ubwami bwe n'ubura ubwami burenze ibifatika ubwami bwo mu mutima Yesu yarabizi yuko isoko y'ibi byose idashingiye ku byo umuntu akora yarabizi yuko isoko y'imisoro myinshi babacaga ubwami bw'abaroma ntabwo bwe bushingiye ku cyo umuntu arimo gukora ako kanya ahubwo isoko y'ibi byose yari ishingiye ku cyo umuntu ari cyo niyo mpamvu Yesu ubwo yazaga ategeze arwanya za leta zari ziriho abaroma n'ibindi byose kuko yari azi ko ikibazo atari ubutegetsi bubi ubwami bwe n'ubwami buhindura umutima ubwami bwe naho Imana ifata umutima mushya ikaguha ndetse n'umwuka mushya ikandikisha amategeko yayo umutima wawe ikagukora ndetse ikakwezaho imyanda yose dore ubwo ni bwo bwami bwiwe mbese ubwo bwami wamaze kubugeramo mbese wabyo bwa kabiri cyangwa uracyashakira amahoro muri za politike zirusha izindi kuba nziza uracyashakira amahoro mu bihugu ngo bitari binambara ukava muri Afghanistan ukaza mu Rwanda ukava mu Rwanda ukajya hehe ukibwira yuko aho ngo ari buze kuhabonera amahoro ndakubwira ukuri yuko wayobye inzira Matayo 24:12 aravuga ngo ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja abantu babi n'abiyituko batari bazarushaho kuba babi ntago abantu teze kuba beza abanimwe ntago leta ziteze kuba nziza ahubwo leta zizaba mbi zibe mbi uko izibona none bavandimwe mu myaka nk'itanu uzabona agahomamunwa rero nanone ahangaha Imana irimo kwerekana yuko nta mahoro wabonera abavandimwe mu kintu icyo ari cyose cyerekeranye na politics cyangwa cyerekeranye amahoro aturuka muri za leta n'ibindi byose iki ni ikindi kintu bamukekagaho ariko ategeza kubera iki ategeza abaho hanyuma ikindi kintu cya gatatu abantu bakunda kwibeshaho yuko cyabahesha amahoro ni umunezero mu idini uyu nguyu ndashaka kuza kuwutindaho kuko niwo abantu benshi barimo bibeshye yuko ufite kandi ntawo bafite mu gihe cya Yesu
hari abantu benshi hari abayuda hari abasadukayo hari abantu b'ubwoko bwinshi cyane abo ngabo bitwaga yuko ari abikirisha amategeko cyangwa abikirisha yuko bubahirishije amategeko y'Imana bakayakomeza bibwiraga yuko imigenzo yabo ndetse no gukomera ku mategeko birabaza kubahisha kwemerwa n'Imana hari no abitwaga ba essence abo ngabo bibwiraga yuko kwera kwabo gushingiye ku kwitandukanya n'isi bakava mu miji bakirinda ubuzima rusange bakitandukanye n'abantu nyine bakajya ahantu hagiye hatandukanye bibwiraga yuko kwera k'umuntu ubushingiye kuri geographical area cyangwa location ahantu ari bityo bakitandukanya abandi bakajya mu mashyamba ibyo ngibyo ubwo nabitekerezaga aho abandimwe hari inkuru ngeze kumva ku makuru ngo kari agatsiko k'abantu batandatu bari mu ruhango ngo bari mu ruhango abo bantu ngo babaga mu mashyamba bakara no mu mashyamba ngo umunyamakuru ntuye yabasanze ari nijoro ngo bari mu mashyamba ngo niho birirwaga bakanaba hanyuma ngababajije bango bo bahunze rimbukiro hanyuma ngo barimo baragana mu ijuru nibwo rugendo barimo ngo ntago bagikoresha social medias ndetse bamwe muri bo ngo banze kwitwa amazina y'abagiye ba kuko ngo bo ntago ari abaturage b'inose barayanga neza barabireka abanimwe abo bose bavandimwe barimo kwibwira yuko barimo barahunga icyaha ariko nibazi inyarwanda no kuvuga neza kuvuga ngo nyine ngo guhunga igikwirukanza ariko ntago guhunga nyine cyukurimo niko abantu bibwiraga hanyuma ndetse ibyo n'ibindi bisanzwe biriho tukabona abihaye Imana abapadiri mu monasteries bakajya mu bigo ngo byo bihaye Imana nabo batazabona abakobwa aho batazabona iki ariko bavandimwe ibyo ntabwo bikuraho yuko bari buze gukomeza bakaba abanyabyaha rero Yesu we ahamye muri Matayo 5:20 yuko ugukiranuka kw'abantu ni kutarenga uko banditse n'uko abafarisayo badashobora gukora iki badashobora kwinjira mu bwami bw'Imana kuko Imana yo ari Imana irenze amaso iby'inyuma ni Imana ireba mu mutima Ibyo tubona muri Samweli wa mbere 5:7 aravuga ngo kuko Uwiteka atareba nk'uko abantu bareba ubwiza bw'inyuma ariko Uwiteka we areba umutima nyine ushobora gukora ibyo byose ariko mu by'ukuri kuba uri umunyedini witwareka mu ngeso zawe wubahiriza imigenzo y'idini yewe ukava mu bantu ukajya mu butayu no kuba mu mashyamba ariko ugifite ari umutima wawe ugifite ubwibone ugifite gukunda icyubahiro aba bantu nimo kuvuga aha ngaho abafarisayo n'abantu bagerageza kwitwara ku mategeko ibyo tubona muri Luka 5:18 arimo gusenga avuga uburyo bwose we asenga kabiri mu cyumweru yiriza ibyo tunze byose bitangaye 10 ngo adasambana atameze nk'abari abakoresha biko ariko bavandimwe abo nibo bantu bashaka icyubahiro abo nibo bantu bashaka kwemerwa imbere y'amaso y'abantu mbese ni byakumarira iki kuba ibyo byose ubyikirisha ariko umutima wawe ukifitemo ubwibone ukigira umujinya wowe wirirwa wigisha abandi kubahiriza amategeko ukabikoreza imitwaro wowe ubwawe udashobora kwikoreza agatoki kawe mbese uribwire yuko aya mahoro wayabura uti ushobora gushuka abantu njye nk'umuntu nkanjye ukanshuka ukanyereka yuko uri mwiza ariko Imana ntabwo ushobora kwishuka wa muntu we kuko Imana irenza amaso ibi ngibi bigaragara amaso y'abantu akareba n'umutima akawurondora rero uko niko umuntu wese wibwira yuko yakikirisha amategeko ariko umuntu akibona yuko afite icyaha kimwe adashobora kubona amahoro ku Mana wowe utanga icya cumi ariko ukagenda ugasambana ntacyo byari kumarira wowe pasiteri urirwe wigishijwe igahera ariko wowe ubwawe urya zijya za kompasiyo z'abanyeshuri z'abana ibyo byose ntacyo byakumarira wowe wibwira yuko ukiranuka imbere y'amaso y'abantu ariko umutima wawe ugifite irari ukibona umukobwa ukamurarikira ukumva wamusambanya ibyo ngibyo ntacyo bimaze uko nguko bavandimwe niko abantu benshi bashakiye amahoro madini ariko ntayo bazigera babona bavandimwe uko niko umuntu asenga iminsi itatu iminsi itatu akayivaho akumva ntabwo imunyuze akajya ku wa kane kujya ku wa gatanu ibyo ni ibimenyetso bigaragaza yuko umuntu nta mahoro afite dore igituma benshi bakora ibyo bintu bakajya mu mashyamba bavandimwe ni ikimenyetso simusiga yuko umuntu nta mahoro afite ibyo ngibyo byonyine ni ibintu bimwereka yuko nta mahoro afite kuki adasengeye mu Rwanda agateka akajya prayer mountain akava prayer mountain akarenga azarinda apfa akijyayo nta mahoro azigera abona bavandimwe ibyo ni byo ndimo kubabwira niba uri aha ngaha cyangwa wicaye aha ngaha cyangwa andi hose agiye atandukanye wowe wibwira yuko amategeko yagukiza ariko ukifitemo icyaha umutima wawe urimo kwishuka kereka niba wiyemeje yuko utazajya gukora icyaha na kimwe ariko nimba wumva utazashobora gukiranuka ku gatuna kanini byose uhereye umutima mu ntekerezo amarangamutima hagarara umenye yuko nta mahoro ushobora gukora iki nta mahoro ushobora kubona rero ibyo ngibyo byo kubwira umuntu wese uri aha ngaha yuko noneho yatega amatwi akumva noneho isoko y'amahoro y'ukuri akumva noneho ikibuze kumuhesha amahoro ataza guhungabanywa n'ikibi yakoze amahoro ataza guhungabanywa n'uko yakennye cyangwa yakize
ataza guhungabanywa n'uko yapfushije nyina cyangwa yapfushije se ataza guhungabanywa n'uko leta zabaye mbi Afghanistan irimo gutera ibibombe za Kongo irimo kwica abantu bavandimwe ari no mahoro umuntu ngiye kumubwira amaginga ya ngaya wabyizera nawe muhoro uraza kuyatahana Rero dore isoko y'amahoro y'ukuri ikomoka muri Kristo Yesu binyuze mu kumwizera ukizera uwo ngo utsindishiza abanyabyaha niko mu wa Roma 15:5 havuga ariko udakora aho akizera utsindishiza abanyabyaha kwizera kwe kumuhaniriza no gukiranuka muri Yesaya 47:22 havuga ngo niyo yayi ibicumuro byawe nk'igicu cyarukokoma ibyaha byawe niyo yabikuyeho nk'igicu naho ibyaha byawe byatukura nk'umuhemba arabihindura byere nka sherege naho byatukura tukutuku arabihindura nk'ubwoya bw'intama wowe utifitemo icyizere cyangwa utifitemo icyiza na kimwe wakereta imbere y'amaso y'Imana wumva nta kintu ukwiriye usibye kurimbuka dore Kristo yaje gupfira abanyabyaha unwe mungeri waje gushaka intama yazimiye dore ntago umuti uhabwa abatarwaye umuti uhabwa abarwaye kuzurwa nuko abapfuye imbabazi zigenerwa abanyabyaha abaturwa abari basanzwe bari mu bata niyo mpamvu yitwa ntama w'Imana ukureho ibyaha by'abari mwese niyo mpamvu yapfuye urupfu rw'ibivume rubi ku musaraba kugira ngo agukize umuvumo ukuriho uzanwe n'uko utubahirije amategeko yiwe wowe udashyitse ku gipimo cy'umunzani w'Imana uyu mukandida wo kurimbuka bishingiye ku nyabyaha bwawe niwe ubutumwa bwiza bwagenewe niwe bwagenewe niwe ubwirwa imbabazi ze zirengera ubwenge bwanjye n'amagambo yanjye nkuko ijuru ry'igitaro isi niko imbabazi ze zingana nkuko aho izuba rirasira hitareho rirengera uko niko aribuze kujyana kuri ibicumuro byawe n'umwizera dore ubu ngubu yababariye ibicumuro byawe ntabwo yongera kubyibuka ukundi abyibagirwa abyibagiwe dore umucamanza wawe niwe nyir'ubwite uguhamagara kuza gutsindishirize uwo ngo wacumuyeho uwo ngo warwanyije uhere mu ivuka ryawe n'uguhamagara kugira ngo wakire imbabazi ziwe binyuze mu kumwizera Ngwino ku isoko nziza cya bugufi wa mutindi we ya kubirenge by'umukiza ngo gutabare agukize dore uko niko kuri bavandimwe ntakuka munsi y'ijuru nuko unyize mu maraso ya Yesu Kristo umuntu ababarirwa agahabwa imbabazi z'iteka ryose Imana ntago iba ikibarana nawe bishingiye ku ndangagaciro y'umujinya wayo ahubwo itangira kubarana nawe bishingiye ku ndangagaciro y'ubuntu n'urukundo n'ubugwaneza bwayo bamuvandimwe kuki warimbuka washud you perish kuki warimbuka magiye ngaya utarizera mbese niki cyiza wumva wishimiye kuzaba muriro witeka uvandimwe sigaho izere mika icyo cyakari mu 18 yavuga ngo niyihe mana ihwanye nawe yobara gukiranirwa ikirengagiza ibicumuro cyabasigaho umwandu wayo ngo niho n'uburakari bwa iteka kuko yishimira kugira imbabazi utarizera bino ku isoko ngari Wino wizere Kristo aguhimba imbabazi z'iteka ryose. Arakubabarira ntihazogere kwibuka ibyaha byawe ukundi. Urabona amahoro nko Pawulo yavuga amahoro mu 5. Ni uko twatsinishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Imana ishimwe. Ndasenga. Mwami Imana. Daturi mu ijuru. Mu by'ukuri ntago navuga ibyiza imbabazi zawe ngo mbirondore. Ntago mwami amagambo yanjye ahagije. Gusobanura ibyo wabwaye wakoze uriya munsi ibyo mwami ibyo Paul avuga ko birenze ku mwami umwana w'umuntu yabyibwira kubona mwami utarageze gutandukana na se uherekera kose ubwo yihamiriza akavuga ngo data niki kikundekesheje mwami dore ari niyo mayobera turenga Imana itarageze gutandukana na se yabayeho mu bumwe uherekera kose nkuko Yohana bivuga ngo mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'Imana ngo kandi jambo yari Imana ariko tukabona arimo gutandukanywa na se wowe ubwawe data ngo washimye kumushenjagura muramubabaje cyane rwose bwami ibyo urabyishimiye ko mwami ngo wabonaga yuko ubugingo bwe data buzitambaho ubugingo bwa benshi kugira ngo benshi mwami abone gucanuka bativanyeho bikomotse muri wewe mwami rero icyo nsaba umuntu wese wabura aha umuntu wese data watwese wo mu ijuru udafite ayo mahoro amahoro akomoka yuko yababariye ibyaha byiwe yuko ari nta rwango rukiri hagati ye n'Imana mwami cyangwa umuntu koko
ukamwereka isoko y'amahoro y'ukuri ukamureka mwa ukamwereka icyo ngicyo data kibuze kumuha amahoro data wa twese kana amahoro y'iteka ryose data rero ndetse natwe bamaze gukwizera ndagusaba ngo duye kwinira turebe koko niba ari kimwe kitwishikirijeho gusa turebe koko niba koko twibwira yuko ari nta kindi kizadohesha guhagarara imbere y'amaso y'Imana atari uyu mwana wa Kristo witambiye ibyaha byacu data wa twese hari igihe kigera twibwira yuko kuba twakoze devotions kuba mwami twasuye inshuti n'abera kuba tumaze iminsi dusenga n'ibindi byose biribuze kudusa nk'abi duhaye indi shusho nziza imbere y'amaso yawe mwami tugasigana doctrines umutwe zitubwire yuko twatinishijwe n'umuntu kubwo kwizera ariko muri actions zo mu migende twibwira yuko mwami turuze kwemera bishingiye kuri ibyo mwami ubwo burozi reka mwami udufashe tubucire dukomeze mwami twiringireweho gusa n'igitambo cyawe watanze ku musaraba urakoze mwami ukomeze ukore umurimo mu mitima y'abayumvishije ino jambo apana kakanya gusa mwami niba tahaba kumeze banaritekerezeho kugeza igihe mwami umuntu wese ariyunga nawe aribuze kubona igisubizo akumva ayo mahoro yawe ubwiye umutima we mu izina ry'umwana wa Kristo nsize nizeye amen.